Haleluya. Amen. Kandi umuntu adafashwa n'akantu gato. People can get for Ibintu few byose things. bizabikorerwa hano ntibizaba bifasha umuntu. Everything you are doing Umwe here is agafashwa helping n'akaverse people. k'ikora rimwe, It's undi like the verse agafashwa of the square. n'amatangazo. Hari Or the abakristu announcement. bakristu bakuze bazafashwa The n'amatangazo. people, all the Christians are all helping the Nongeye announcement. gushimira umushumba. I thank you, Uzi Reverend. ko subiye kukumenya kandi I watanga have known amatangazo. you. Subiye kugukunda, ndamukunda I cyane. have loved you a lot. See, we are the same Jewe here. singira abakristu bangana gutya. I don't have the members like you. Ariko Okay. Ubu iki kigiraga amafaranga. Reba ukuntu mbivuga. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Gusa uzi ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers Maserati. mu gihe cy'icyumweru? Uzwi muba muri kuneza twaduca utu wese. Here's 10 Yi! no Ya! man. Reka twikomereze gutya. Hariya gatuma ngo amabuno aba manini cyangwa agatuma iki kiba kinini? Byose. Byose bikurira icyarimwe. Kagura angahe se ngo nzakagurire umugore wawe? 5000. Mbese hari icyo kamara agashimisha ku mugabo se agakunda iki? Mani igenda wowe gutuma umuntu agira. Abishaka se ndabigukora niba ubishaka. Gusa ubwo wowe Yakwangwa sinagushekera. Hano ubwo ukuntu ingoma. Mpagararaho uyo nguyu sinakwaka kamagaze hano asa singusi Uzambura. Ukazamura nanjye. Numve nyine nanjye ukuntu ingano igeze. Ndetse nigeze ukacyumva. koraho koraho buke. Ya usambana se agashaka ari akanyama. Umeze nk'igisebe cy'umufunzo kabisa. Mugarutse hano gukora iki? Ndakwinginze rero mpuhwe, wibuke ibihe byiza twagiranaga mu buriri, wibuke ko twajanaga muri dushe koga. Njye nawe. Wibuke ko twari turi gupanga n'imishinga zo kuzabyara, tukarera, tukubaka Njye nawe. urugo rwiza. Njye nawe. Oya, atari njyewe, umbabarire, ungirire ikigongwe, ume karibu mu rugo, tunabiganireho, tunatekereze icyo tuzakora kugira ngo urugo rwacu ruzakomere, twubake umuryango gufite inuza ubufatanye n'intumbero yo mu cyerekezo cy'imbere kugira ngo tuzagere iyo turi kuja amahoro. Kandi njyewe niyemeje kwisubiraho n'Imana izabimfashemo, gusabye imbabazi. Nyuma yo kuva hano urasaze nawe. Ayo magambo niko nshaka kurondora ukabwira umugabo wawe. Uyu mugabo bita ya bisabu ni byose yanumiye hano ngo mbizi ngo biba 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 biba. Nyine basi gerageza. Wayabwiwe nande kwanza? Mu byo navuze hari basi wumvishijemo, hari nyine wumvishijemo zo gukekeranya. Vuga ibintu bikuvuye ku mutima, saba imbabazi. Ubu ibi bintu nibyo munkuriye hariya mu nzu, mwari muzi ibyo nari ndimo. Imbabazi ni imbabazi. Chérie, chérie, je navuze chérie. Uzi ubu iki kigiraga amafaranga. Ko mwiza. Umugabo mwiza, wibuke nyine ibihe byiza twagiranye. Mu buriri. Noneho batangiye no kukudigita ibyo umbwira. Ukuntu twajanaga muri dushe. Nta kintu ufite cyo kumubwira ku ngwangwa mbwira. Wagerageje ukanyumva bazi. Numva iki? Niwe numva cyangwa ndumva nsabe? Ni njyewe uri kumva noneho. Ariko ibyo uri kumbwira byose uri kubikura mu munwa wa Mbikure nsabe. mu mutwe wanjye noneho. Umutwe wawe se harimo Gerageza iki? basi unyumve. Umutwe wawe harimo iki? Rata mva nkubwire ibyo uramubwira. Sa waturetse we waturetse. Niko mbwira igihe Yusufu yigeze ajya mu mihango. Nyaguhangana n'iminsi we kubyara no kubera imihango. Nagutimbura ntabwo ufite abana. Mbwira ukuntu ushaka kuvuga ngo data yarakubyaye. Mbwira ukuntu umugabo ashobora gutwita. Reka nkubwire, sinyigizeho gutya, sinyigizeho gutya. Mwiriwe neza mwene wawe. Reka mbwire. Ngenda kubwira. Ndagufashe. Umva ndabibwira boss ko uri umushi. Reba ukuntu mbivuga. Uri umushi sha. Nibwo nyajya no mu Amayeri yawe sha. Sindi umushi nugenda. Uri umushi kabiri gatatu. Uriya musaza ntabwo abivuze. Ngenda umushi. Uri we. Ngenda umushi. Umushi w'umushinwa. Rekana n'amagambo ya Iri rya dogiteri muzi ko rivaganye. Rekana n'amagambo. Muzi ko rivaganye. Nararitoraguye. Nje nabaye umuyede w'abaganga ndabizi. Aha turashize noneho. Aho nyumvira ngo umuyede w'abaganga. Umuyede w'abaganga kandi n'abaherezaga. Sakwanze ni Nkabaha igisu, nkabaha inyundo, nkabahereza imisumari nabo n'aba. Abaganga. Abaganga ko bakoresha amasizo, bakoresha amasizo, bakoresha ama Na sima. Na ziriya sima bashyiraga ku bantu ninjye waziherezaga abaganga. Ntabwo Ibyo ndi kuvuga nibyo. Birahagije mbese yishaka. Ndi kukubwira ukuntu baragukora. Uramukura umutima. Ariko se ni ukumukura umutima ko ndi kumubwira ibintu biri byo. Wamuretse akagenda. Baragufata guca bagushire hano. Muganga avuga ati ngaho abaganga bose mu nkinguruke nje ngiye mu kazi. Amanza akora ikimenyetso cy'umusaraba impande enye. Abihengura ashire hano. Azana ikimashini agusature. Ansature? Igice kimwe. Hehe. Asature he? Ndakubwiye ngo iyo bagiye gukora telefone ari akabuno gusa kapfuye. Ese ako kabuno Iyo yaba ari itushe kuki gusa. batakora bati? Bafunguraga telefone yose igice ukwacu ikindi kwacu. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Urumva? Bakubambura umutwe gwawe bagufate bagushire hariya bagushire mu mashini. Ibigambo byansabigwa ibyo. Nubwo mutwe nabwo bagusata. Baretse gutera undi mwana ubwoba. Ariko ni ukumutera ubwoba ari ukumubwiza ukuri. Urumva nawe ntapfuye nsa. Ntabwo urapfa abaganga si batuma upfa. Baragushiramo ibyuma biratuma udapfa. Urwaye amaso. Tegereza mugerere ku ngingo y'amaso ukuntu baragagenza. Amaso gawe rero ntabwo nibagageraho. Barabinogoramo. Ngenda umushi umushinwa. Gira ubwenge. Mareka nkubwize ukuri. Sobona utu tugambo uri kunega. Kangene ngewe iyi minsi uri kunega. Ningera muri zirango. Icyo ndi bukore n'Imana iki. Korwa mu nda wanturiwe. Ye nkorwe mu nda. None. Nkorwe mu nda. None se. Ye nkorwe mu nda wambaye igihu. Korwa mu nda. Imana ikizi. Nange irakizi sha. Nawe urakizi. Ugiye gupfa ubusa. Oh my God. Urantsinze uvuze ibyo ushaka. Sigara ahangaha njye ndagiye. Ndagiye ariko urantsinze. Ndetse mujye mu kuzimu ahari. Njye sindi. Reje nkubwire. Njye sindi umushi ndabikubwira. Uvame kuri uwo mushi ibyo birahagije. Ngende umushi. Uri umushi. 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 Ushaka kunyirukanisha. Soni. Ushaka kunyirukanisha. Kagenda ntashaka abashi muri izi nka ashaka abakonyine kandi amaze kumbona. Njye ntabwo ndi umukonyine. Wafashwa sha. Kuko wanyuze mu. Uraho neza mwene wa. Urumva ufite ukuri. Umusazi. Ko utavuze njyewe. Urumva ufite. Ko utavuze njyewe sha. Avuga wowe. Umushi. Wanze kumbwira. Niko mu Bugarama muraho ariko. Nuko rero ngo amashyuza yari akamedi. Ariko ngo isambaza naguze ikiboneka ngo bafunze iki. Kutavuga ariko. Ora amasha ajyana. Gambe nyoko. Utamira igisambo ugapfusha umwana urwaje undi wa nyana y'imbwa. Uyu mugabo bita. Yanumiye hano ngo mbizi ngo bibiba biba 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 biba. Yesu kuba duhuye utumariye no guhura na nyirahu. Bro utanuka se tukabi. Reka gutuke ntacyo umaze gatsindwe n'Imana. Reba ukuntu mbivuga. Ariko sha siko wabona ndwanye nawe. Gerageze se urebe. Izi ntundeye gutya nakunoba. Nkuba ndariko. We n'ukuntu ureshya uro kunoba abantu. Ngo nakunoba. Yego Noheri we. Cyakoze abantu bagufa amagambo yo mu mamo yafi. Waba mugufi se ukabura amagambo. Ubundi icyago dufite muri iyi si ni abantu bagufi. Icyama abantu bagufi bose bo muri iyi si. Imana ikabica. Oh my God. Rero ukuntu utumye dutera undi mwana. Amanga tati. Umugabo wese abaye iki kandi? Ibise bigenze ute? Nta kintu yararwaye se? Wapi nta kintu. Amanga tati. Nuko abagabo bapfa kandi. Yararwaye ra? Wapi yari muzima n'ukuri kw'Imana. Mana nakinaga mugabo. Ntugakine muri ibi bintu sha. Kangahe twirirwa tubabwira ngo mukine ariko mukinire mu bintu byanyu. Mana ntago nzongera. Ariko niwe wabiteye ujya kundema gutya. Uyu mugabo bita. Yanumiye hano ngo mbizi ngo bibiba biba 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 biba. Ya, ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadownloadinga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa, byiza cyane, courage, courage. Le monde part en couille.